n'impinduka zikomeye cyane perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yakoze ku cyumweru gishize mu by'ubutegetsi bwabo n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo ahera ku kuvana General Sergei Shoigu ku mwanya wa ministre w'ingabo kuko no guhera mu 2012 ubwo hari hashize imyaka igera muri 12 General Shoigu uri muri uwo mwanya yanagezeho mu buryo bwatunguye benshi cyane kuko atari n'ubu bwamamare bwe hariya mu gisirikare n'ubutegetsi mu Burusiya ariko iyo myaka yose yarishize bamwe batanabura kumubona muri bake gusa batabura gufata cyangwa kubona nk'abahita basimbura Putin ku butegetsi mu gihe byaba ngombwa Shoigu yabaye iruhande cyane rwa Perezida Putin igihe cyose mu kazi ke kenshi bakagaragara bonyine hamwe bongorerana ibintu mu matwi yewe no mu bihe bishize ubwo Evgeny Prigozhine yagumukanaga n'abarwanyi ba Wagner washyirwaga mu matwi cyane icyo gihe yari uyu General Shoigu utarakozwaga Prigozhine nawe ntamukozwe Prigozhine yashinjaga General Shoigu ubuswa bukomeye mu kuyobora intambara muri Ukraine no kwemera intwaro abarwanyi be igihe cyose akamwita General wo mu biro ukwiriye kwirukanwa kimwe n'abandi ba General bagenzi be bose mu buyobozi bukuru bw'ingabo no muri ministeri yazo ibyo ndetse biri no mu byagumuye Wagner muri ibyo bihe hanyuma kandi no kubanya kwigendera Prigozhine nawe yari inshuti ya Putin kuva mu busore bwabo umufatanyabikorwa ukomeye muri business nyinshi n'inshuti ye nyine ahubwo icyo gihe benshi babonaga ko General Shoigu ariwe wari ugiye kubivanamo ibyago bidasanzwe Putin akaba yakumva Prigozhine akamwikiza ibyo nta byabaye byarangiye ahubwo ari Prigozhine ubivanye mu rupfu naho General Shoigu aguma aho ngaho kugeza kuri iki cyumweru mu mpinduka zikomeye noneho Putin yakoze bitunguranye cyane n'abamuvana kuri uyu mwanya wa ministre w'ingabo asembozwa Andrei Belousov we no umusivile wasembuye General Shoigu Benshi aho ngaho ni imibare ya Putin badashyikira neza impinduka nk'izo rwagati mu ntambara barimo inarambye muri Ukraine nta washoboraga gutekereza ko ubwo ministre w'ingabo z'Uburusiya General Shoigu yashoboraga gusimbuzwa noneho byongeye n'umusivile Belousov usanzwe ubundi ari inzobere mu by'ubukungu turaza kumugarukaho nawe byihari uwariwe muri ibyo byose nyamara nabyo byatunguranye cyane ntaho General Shoigu yagiye no kuvuga ko yirukanwe cyangwa yasezerewe bisa naho atari byo ahubwo byanagorana cyane kumenya niba yamandu washyirwa mu ntera yo hasi kuko kwirukanwa byo no guterwa icyizere na Putin atari byo muri uko gutungurana kwenshi kwabibayemo ahubwo wirukanwe ni Nikolai Patrushev wari usanzwe uyoboye inama nkuru y'umutekano w'igihugu abari we General Shoigu asimbura kuri uwo mwanya Inama nkuru y'umutekano w'igihugu mu Burusiya icyarimwe bisa naho ari iyoboye ubutasi bwose yewe n'imirimo y'igisirikare n'urwego runene cyane kandi rukomeye muri iki gihugu mu buryo uretse n'ubutasi n'igisirikare runateye inkuru biyobora na byombi n'imirimo itandukanye ya politiki cyane cyane iyo bigeze ku ngingo zihariye mu mibanire n'amahanga nta kabuza rero no mu buryo byagorana cyane gukora igereranya ariko umuyobozi mukuru w'iyi nama ni uri hejuru cyane ya ministre w'ingabo mu Burusiya Birasa naho muri izi mpinduka wari ugambire wahubwo kwirukanwa rero ari Nikolai Patrushev ari nawe mugabo rukombe wanyene mu gihugu cyose biteye nkaho yari impanga na Putin kuko bombi bakoze urugendo rumwe neza neza kuva mu nzego z'ubutasi bwabo mu bihe by'abasoviyeti kugeza ku butegetsi Patrushev abandi bose noneho niwe bashyiraga mu mwanya wa mbere w'uwategeka Uburusiya ako kanya mu gihe wenda hari cyaba kuri Putin wenda cyangwa nasezeye ku butegetsi nta wamenya niba yanabikora Ni Patrushev abandi ubungo bo bitaga umukurambere w'ubutasi bw'Uburusiya bamwe bakamwita intare cyangwa intasishaje niwe rero wasezerewe ntiyagira n'undi mwanya ashyirwamo hanyuma no mu bundi buryo buremende ngengo yo kwibazwaho byinshi no buryo atari Dmitry Medvedev wahoze ari perezida w'Uburusiya wakaba yasimbura Patrushev kuri uwo mwanya kuko amazi igihe kinini nari na umwongereje ahubwo akaba ari General Shoigu uva muri ministeri y'ingabo akaza kuyobora iyo nama y'umutekano w'igihugu Medvedev amaze imyaka myinshi yongereje ku buyobozi bwayo Kuri benshi nta bushobozi bwe hariya Putin amubona nabwo gutegeka urwego nk'urwo uwo ni burayezeye muri uyu mwanya ni Shoigu wenyine mu gihe yarangije gusezera Patrushev abandi barerekana ko icyizere cyari kirambye cyane hagati ya Patrushev na Putin mu binyacumi byinshi by'imyaka y'imikoranire nta makemwa urugendo rwose bakoranye kugeza uyu munsi ari abagabo abarusiya bose n'abandi mu mahanga bakomeje gufata nk'impanga muri ubwo buryo gukomeza kuvuga ko yamusimbura ku butegetsi ngo Patrushev nawe ashobora kuba mu bihe nk'ibi yarasigaye abigendera anumva nawe byamukwera koko bikanamubera rero ngo mu mibare ya Putin utagomba kugira undi wari we wese yagereranywa nawe muri ubwo buryo ngo ashobora kuba taranabuze kwishisha cyane Patrushev muri ubwo buryo koko agahitamo noneho kumwirukana nyamara nanone abandi mu gukomeza kubisesengura bagasanga atari byo ahubwo ngo Patrushev w'imyaka 73 yaba yaramaze kwinanirirwa cyane afite n'uburwayi butamwemerera gukomeza akazi gakomeye nkako kuva mu busore bwe kugeza uyu munsi nta kindi na kimwe Nikolai Patrushev yigeze akora kitari ubutase kuva nyine ku ntasi nto y'umusore muto cyane muri KGB y'abasoviyete kugeza abaye umuyobozi mukuru wa FSB yayisimbuye ayobora kuva mu 1999 kugeza mu 2008 hanyuma akaba hereye ubwo ariyo nama nkuru y'umutekano y'igihugu yayoboraga kugeza ejo bundi ku cyumweru ubwo yasezererwaga
ubwe Patrushev yari isura y'ubutasi bwose bw'u Burusiya agahuzwa igihe cyose n'ubuhanga bukomeye muri ubwo butasi bw'u Burusiya n'imirimo yose bwagezeho yahembye amahame na tekiniki zo gutata bitaba ariko intasi za Burusiya zagiye zishyira mu bikorwa mu bihe bitandukanye ntabwo ariko ubusa barinze bamwita umukurambere wabwo. Itangazo ry'ibiro bya Perezida Putin nta karurute garicira General Nikolai Patrushev kubera ko atasezerewe ahubwo yirukanwe. Abandi bati rwose mu myaka myinshi cyane y'akazi gakomeye yakoze, icyubahiro n'igitinyiro yari afite mu gihugu no mu mahanga nta wigeze atekereza na rimwe ko yavugwa aricyo ngo arirukanwe, maze ngo biba ari ibintu byoroheje abati ubwo nta kabuza hari ibibazo byihariye yaba afitanye nawe na Perezida Putin cyangwa akaba yagambiriye kumucubya no kumucisha bugufi ngo n'abandi bose babyibonere ko atiteguye ko hagira undi uwo ari we wese ugereranywa nawe. Naho General Sergei Shoigu wamusembuye we umwanya wa Minisitiri w'Ingabo yawushyizwemo mu 2012 ubwo Putin yari amaze gutangira manda ye ya gatanu. Imyaka isaga ibiri y'intambara muri Ukraine yarishize ariwe z'imbere mu masura y'abayiyoboye ku ruhande rw'u Burusiya, bisobanura ko mu buryo bw'ako kanya inshingano ze zihariye ndetse n'ibikorwa by'urwego agiye kuyobora byinshi ari bibera mu ibanga n'ubutasi akavanamo imyenda ya gisirikare ahubwo kenshi akaboneka mu makoti na cravate bya gisivile mu nama za guverinoma ndetse n'ahandi hake gusa ibindi byose mu ibanga nk'uko Patrushev igihe cyose byatunguranaga byonyine no kumubona hariho hose mu ruhame. Kurundi ruhande ahubwo General Shoigu avanwe ku mwanya wa Minisitiri w'Ingabo mu bihe byinshi ubu ngubu bigenda neza cyane imbere ku mirongo y'urugamba muri Ukraine, aho ingabo zabo ubu ngubu zambura ibice bitandukanye za Ukraine mu ntara ya Kharkiv n'inkengero zaho werekeza Chasiviar. Mu gushimangira ko Shoigu azakomeza n'ubundi gukurikirana n'ibikorwa by'ingabo z'u Burusiya n'ubundi cyangwa nanone ko akazi yahawe kaba ari na kanini cyane kuruta ko yakoraga nyine, Dmitry Peskov uvugira Putin n'ibiro bye ati General Shoigu afite rwose ubumenyi bukomeye cyane ku mutekano w'imbere mu gihugu, ibyo kuyobora intambara n'ibikorwa bya gisirikare byose ni ibintu afitemo ubuhanga n'ubunararibonye bwo hejuru, nibyo n'ubundi yerekejemo mu bundi buryo n'urundi rwego ntaho agiye, erega n'ubundi n'itsinda rigari azakomeza kubikurikiraniramo n'abandi. General Sergei Shoigu w'imyaka 68 y'amavuko kuva mu 2012 mu mwanya wa Minisitiri w'Ingabo kimwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Sergei Lavrov nibo bonyine bakomeje kugumya igihe cyose muri guverinoma zasimburanye iruhande rwa Putin ku buryo bifatwa nk'ibitoroshye namba kuba umwe muri bo yahindurirwa inshingano cyangwa agasezererwa. Sergei Lavrov yagumishijwe mu mwanya we. Kuva intambara igitangira muri Ukraine mu 2022, Putin yakomeje kugaragaza ko afite icyizere kitagabanije rwose General Shoigu, kuko iyo bitaba neza hari yari no kuraswa cyangwa agafungwa ako kanya mu mezi ya mbere y'intambara, kuko byahise bigenda nabi cyane kuri bo kuva mu kwa kane kuwo mwaka ingabo z'u Burusiya zanyanyagiraga Ukraine kugeza mu marembo y'umurwa mukuru wa Ukraine Kiev, ariko bihita bibahindukana mu gihe gito cyane cyakurikiyeho basubizwa inyuma batari bake mu basirikare babo baricwa bahatakariza n'ibitwaro byabo byinshi bibasaba gusubira inyuma kujya kwisogana rezayo ndetse no guhindura uburyo tekiniki na tactics z'intambara byari bikomeye cyane ku buryo hataba icyo kizere gusa nuko bumvikana gukomeye hagati yabo ibyo Shoigu ntabwo yari kubikira. Nyamara nta cyabaye icyo gihe kandi n'ubu nta cyabaye kuri we, ahubwo biragaragazwa ko yazamuwe cyane mu ntera. Naho mwigumuka rya Wagner mu kwezi kwa karindwi ku mwaka ushize byasabye ko Putin akora amahitamo akomeye hagati ya Shoigu na Prigozhin. Benshi rwose babonaga ko General Shoigu ari wujugunywa kure, ariko ntabwo ariko byagenze, ahubwo ni inkuba zashije Prigozhin. Shoigu aguma aho ngaho iruhande rwa Putin kugeza n'ubu arinze ava kuri uwo mwanya wa Minisitiri w'Ingabo ubu ngubu baho bwari bwo noneho byinshi bigenda neza cyane ku ngabo z'Abarusiya mu ntambara yari ayoboye. Ni nacyo gihe insinzi wavuga ko bayizeye kurusha ikindi gihe cyose cyabanje. Naho rero uyu musivile bwana Andrei Belousov washyizwe ku mwanya wa Minisitiri w'Ingabo z'u Burusiya rwagati mu ntambara nta kindi na kimwe yigeze akora mu buzima bwe cyahuzwa n'ubutasi cyangwa igisirikare n'izindi nzego izo arizo zose zahuzwa n'umutekano. We ni inzobere cyane rwose mu by'ubukungu. Ku myaka 65 nawe afite ni umunyapolitiki utinjiye bwa mbere muri guverinoma, kuko ahubwo yari na vice perezida wa mbere kuva mu 2020. Abahagarariye umukuru w'igihugu mu mirimo ya guverinoma, ariko nanone nta bubasha abafite bwo kuba yamusimbura, kuko binabaye ngombwa ari umwe mu badepite mu nteko ishinga amategeko wamusimbura. Niko amategeko yaba akoze n'ubwo atari byo byanze bikunze bikurikizwa. Nawe rero muri guverinoma nka vice perezida yakoranye muri byinshi na Putin mu gihe kinini, akaba anamenyereye imirimo ya guverinoma birumvikana muri uwo mwanya, ariko nyine byihariye n'inzobere mu by'ubukungu. Ni nawe umaze imyaka myinshi ari umujyanama wihariye wa Putin muri ibyo by'ubukungu. Andrei Belousov yigeze no kuba Minisitiri w'Iterambere ry'Ubukungu kuva mu 2012 kugeza muri 2013.
kurundi ruhande ariko kandi nanone Dmitry Peskov uvugira Putin mu kujya gusobanurira cyashingiweho ibyembezo by'imburizi impinduka zikomeye cyane rwose ku buyobozi bw'ingabo muri ministeri ndetse no mu rwego rukuru rw'umutekano w'igihugu yavuze ko icyambere muri byose Putin ubuwe yatayeho cyane ari impinduka nziza kandi zifatika zihose cyane ku rugamba muri Ukraine. Ati ntabwo dushaka rwose ko intambara irwanwa ubutarangira byaba kuri twebwe cyangwa no kubavandimwe bacu babanya Ukraine nuko abaturage b'iki gihugu cya Ukraine tubitayeho ni bene wacu batwegere cyane ntabwo tubafata nk'abanyamahanga cyangwa abanze icyo tudashaka ahubwo no ubutegetse nk'ubwo bafite ubu butugambanira intambara rero igomba kwihutishwa cyane karangira vuba ni icyo cyonyene Putin areba muri ibi bihe ni nacyo rero ubu ngubu kiri gushingiraho impinduka nyinshi zakorwa kandi nta ugirwa nyirabayazana we byari byo byose ku giti cye cyangwa ngo girandi makosa yihari yashinjwa kwa kuko n'ubundi twese bitureba mu butegetsi bwo Burusiya nta ukora wenyine cyangwa ngo agire icyemezo icyo ari cyo cyose yafata wenyine n'ubundi rero byose tubikorera mu matsenda ntabwo bikwiye gufatwa nk'aho hari abasuzugurwa abamanurwa mu ntera abandi bazizamurwamo ntabwo ari uko mu Burusiya dukora mu butegetsi n'igisirikare cyacu cyangwa ubutasi n'amatsenda igihe cyose akorera hamwe ntabwo ari umuntu ku giti cye wenyine. Kurundi ruhande ku bumwanya wa ministre w'ingabo z'Uburusiya wabo ngo Putin yawe keneramo umuntu nka Andrei Belousov inzobere cyane mu by'ubukungu ngo birashingira nabyo ahanini kuko bigisirikare n'intwaro ho ngo bari naryo shamire ry'ubucuruzi bw'injiriza abarusiya amafaranga menshi nyuma y'ibihano bikomeye nabo bashyizwemo n'uburengerazuba bw'isi Uburusiya bagakoze intwaro nyinshi cyane izende zishyirwa ku bukana bwo hejuru cyane n'ikoranabuhanga rihanitse izo zose rero ngo zigomba gucuruzwa no kurwanishwa muri Ukraine na iterwa inkunga n'uburengerazuba bw'isi rero ngo dushya twenshi na business muri ministeri y'ingabo zabo nabyo birasaba byinshi birenze kuba general mu gisirikare gusa ahubwo ikirebwa cyane ubu ngubu ngo n'ubuhanga mu guhemba udushya gucuruza ndetse no gukora imibare n'imbonera hamwe z'iby'ubukungu kuko ari byo bikenewe cyane muri iyi ministeri y'ingabo z'Uburusiya muri ibi bihe cyane ko ngo n'aba general bandi bose bahari buri wese mu nshingano ze nabo bashoye igu bose n'ubundi ngo ntawasezerewe mu gisirikare kandi ntabwo bazareka gukora inshingano zabo za gisirikare nyine no kuyobora intambara ngo kuko atari bo ba ministeri b'ingabo. Muri rusange nibyo bigarukwaho cyane mu mpinduka nazo zikomeye zanatunguranye cyane Vladimir Putin yakoze muri izo nzego zombi Ministeri y'ingabo z'Uburusiya n'inama nkuru y'umutekano w'igihugu impinduka ako kanya zireba abagabo nabo bari basanzwe bamenyerewe cyane mu butegetsi bw'Uburusiya byihariye cyane Nikolai Patrushev wirukanwe agasimbuzwa General Shoigu bikanareba ariko kandi na Medvedev adashobora kwemererwa kuyobora urwego amaze imyaka n'imyaniko yongereza abaruyoboye byonyine nyamara nabyo bikagaragazwa nanone ko nk'uwigeze kuba president w'Uburusiya ari cyo cyonyine agomba gukora kuko icyari mwari politike n'ubutasi biruhurizwamo abandi bakarebo ubutasi n'umutekano byihariye na wakaba umunyapolitike mukuru warwo. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye? Gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira n'ubwuzu. Muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration, sonorisation kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi Station Merez in Zozi Park. Duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332.